babwira iri joro ijuru ryakingutse, ngiye kubona mbona abapasitori bariho uyu munsi ubwabo bararambiwe, ibintu birabacanga birabavanga, babona bararambiwe, ariko n'Imana ubwayo yamanutse. Imana yamanutse ibatera kubivuruga, irabivuruga kuko ibyo bakoraga nta hantu byari bihuriye n'iby'Imana ishaka. Babona birabacanga, ibyo bashaka gukora bakabona ntabwo ari byo bikenewe, baravuga ngo none turananiwe. Imana yongera gufata abapasitori ba mbere bativanze nabo, kandi abantu bayoboye amatorero muri ADEPR. Imana yambwiye ngo igiye kongera kubasubiza ku murimo. Mwitegure, mwambare umwambaro w'umurimo, mwambare intwaro zikomeye, igihe cyo kugira ngo musubire ku murimo kirageze. Imana yambwiye ngo nimukomere kandi mushikame. Iki nicyo gihe cyo kugira ngo mwongere muhaguruke, mubwirize itorero, mubwirize inkuru nziza. Imana irambwira ngo ibahaye gukorera hamwe kandi mugire ubumwe bwa kivandimwe. Irambwira ngo abandi nabo bagendanye namwe bakivanga, bakambara imyambaro yo kwirabura, abo ngabo bagiye guhanwa, bagiye kubona ibyo bakoreye. Ariko mwe mwihanganye, haleluya, mwebwe mwihanganye, Imana igiye gukorana namwe bikomeye. Imana igiye kubashigikira, Imana igiye kubambika imbaraga, mugiye kongera kwicara ku ntebe y'umurimo. Imana yambwiye ngo muri abagaragu bayo, ntabwo yabareka. Mwarasenze, mwasengeye itorero, Imana igiye kongera kubasubiza mu mwanya wayo. Ngo ntabwo yareka ngo intama zikomeze gupfapfana. Niko Imana yambwiye. Ntabwo nza kubinyura ku ruhande, ntacyo zamarira kuba ntanyura ibintu ku ruhande ngo ahari hatagira abantu banyumva. Kuko ubundi hari abantu bari mu murimo ari Imana yabashyizemo, abo ngabo barawukora neza, nta nubwo bazava mu myanya yabo. Ariko hari n'abantu bagiyemo bashyizwemo n'abantu nyine, abo ngabo rero bararengana, ntabwo bazi icyo bakora kuko babaye nk'ababasunitse. So Imana yambwiye ko ije kubisobanura. Ntimutinde, ntimutinye, cyangwa se ngo murire muhogore. Imana mwasenze ngo yarabumvise, kandi ibyo muri kubona by'amayoberane namwe byabagoye, Imana ije kuza kubihindura ibyiza. Imana ibahereza umugisha. Message rero ikimara kuyimpa nayibaje, none message nyitange. Irambwira ngo yitange kuko birasohoye vuba cyane. Uwiteka araje, agiye kuza gutanga ingororano, agiye kuza guhemba, agiye kuza ndetse no guhana, ariko by'umwihariko abantu bari mu murimo w'Imana bahagaze neza. Umuyaga ugatambuka ntibahungabane. Reka tubaramutse bwoko bw'Imana, nshuti z'umusaraba, mwebwe abadukurikirana baherereye ku migabane itandukanye, abari ku migabane ya Aziya, abari ku migabane y'Uburayi, ndetse kandi na hano muri Afurika. Amahoro y'Imana nabane namwe, tubahaye mwiriwe. Uwiteka Imana nabagirire neza. Tubazaniye message ariko z'ibice, message irimo ibice bibiri. Hari message y'Imana yampaye yo kubwiriza cyangwa se kubwira abakristo bihanganye, abakristo bizeye, abakristo babashije kurwana urugamba mu buzima bari barimo. Hakaba na message ndetse kandi y'Imana yampaye yo kubwira itorero cyangwa se abahagarariye itorero, kugira ngo tuganire. Rero mu by'ukuri murabizi neza cyane ko kenshi dukuze kuzana message zirimo kubwiriza ubwoko bw'Imana, harimo ndetse kandi guhumuriza ubwoko bw'Imana, harimo gukumbuza ijuru. Nizo message Imana iba yaduhaye kugira ngo tuziganire, kugira ngo tubaganirize kandi dufatikanye tugire aho tuva ndetse n'aho tujya. Uyu munsi wa none rero twaje kugira ngo n'ubundi dukomezanye urugendo, ntabwo twagiye kure y'iby'Imana yaduhaga. Mu minsi rero myinshi, mu masengesho tumaze iminsi turimo dusengera umurimo w'Imana,
iri joro nibwo Imana yadusuye iduhereza ibyo tugomba kubwiriza cyangwa se kubwira ubwoko bw'Imana, kandi tubwira ko tugomba guhita tubikora byihuse cyane tukabitanga. Nibyo tugiye kubabwira, turababwira uburyo ki Imana igiye kongera kugaruka mu itorero imbere muri ryo ku bashumba barishumbye. Twongere tubabwire kandi ku bakristo bihanganye barwanya urugamba rwababereye nk'amenyo ya ruguru rukabananiza, ariko kandi bakaba barihanganye. Twongere tubabwire kandi n'ubundi ku bahanuzi barimo barahanura intambara muri iyi minsi ku gihugu cy'u Rwanda. Reka mbasabe mbere na mbere rero kugira ngo dukomezanye, umuntu wese akimara gufungura telefone ye, YouTube ye, yakora subscribe, akajya kuri komenti akaduhereza igitekerezo cye, like and share, byose birakenewe. Ni ukuri ni iby'ingenzi. Niba kandi ubasha kumva ururimi rw'igifaransa, commentiyale cyane cyane nk'abarundi, ndetse na sabone, ibyo ngibyo iyo mubikoze iba ari inkunga ikomeye cyane, kandi bitubera itafari, bitubera umusingi kugira ngo turusheho kubaka uyu murimo w'Imana. Iki gicaniro cy'ibanga twababwiye ko ntabwo ari igicaniro cyaje kubizinagira umurimo w'Imana, ntabwo iki gicaniro cyaje kubizinagira umurimo w'Imana, ntabwo iki gicaniro cyaje gukandagira abakristo, ahubwo cyaje kugira ngo dufatikanye ubundi bakire. Cyaje kugira ngo abantu bamenye nyirizina inzira y'ukuri bakwiye kuba banyuramo, abantu bamenye nyirizina ese twakora dute, ese twagenda dute, ese ni iki twakora kugira ngo Imana itwishimire. So uyu munsi rero nicyo cyatuzanye, yego nge tugiye kuganira byimazeyo, mbagezaho meseji. Amazina nitwa Irankunda Theogene, intumwa itatumye n'abantu munzi mu bihimbano by'umwuka, indirimbo zo guhimbaza, kuramya no guhimbaza Imana, mukamenya mu ivugabutumwa risanzwe nk'iri ngiri ndetse n'ibindi. Abenshi banzi mu gusengera abarwayi, ku muntu wese ufite uburwayi bwamugoye, kuribwa mu nda bikabije, kuribwa umutwe udakira yarivuje byarananiranye, ndetse kandi umugongo udakira yarivuje byarananiranye. Donc indwara zose umuntu yivuje bikananirana, abantu benshi niho bazi ko dufatikanya kugira ngo turimbure icyo kibi ku bwoko bw'Imana. Yesu rero iyo yabwirizaga abantu yagendaga afite intwaro zibiri, yagendaga afite intwaro yo gukiza uburwayi, kandi yamara gukiza uburwayi akereka abantu n'inzira bakwiye kunyuramo. Ntabwo Yesu yabanzaga kwereka abantu inzira bakwiye kunyuramo, ahubwo yarabanzaga akabakiza uburwayi. So nawe uyu munsi wa none udukurikirana ku gicaniro cy'Ibanga TV, ni ukuri Imana yakugirira neza, Imana yaguha umugisha, kandi umugisha wa mbere ni ukuguhereza ubuzima buzima. Niba uzi ko ufite ikibazo cyakunaniye kijyanye n'uburwayi, tugane tugufashe, kandi ntabwo kutugana nta kiguzi bisaba, ahubwo icyangombwa ni uko wemera gutera umurimo w'Imana inkunga, kandi kutera inkunga ni ukuba tugufite, ukemera kugendera mu nzira Yesu akuyoboye, ukemera kureka ibyaha byawe, ukareka kureka ingeso mbi, uba wateye umurimo w'Imana inkunga. Kuko niba umurimo w'Imana, Imana yari ifite abakristo 20, nawe ukaza ukiyongera muri ba bakristo ukaba uwa 21 cyangwa se na 2, urumva ko uba uteye Imana inkunga ikomeye cyane. Ibindi biziraho iby'amafaranga n'ibindi ni ibintu biza bitewe n'uko umutima unyuzwe, kuko ubundi iteka iyo umaze kwishimira ahantu ibintu urabishyigikira. Ariko ikibanze Yesu areba umutima umenetse, Yesu areba umutima umenetse, Yesu areba urimo aramusanga ninde. So nta muntu rero wari bwagire gukora icyaha aho Imana itamubabarira. Reka twumve icyo Imana idushaka. Nk'uko rero natangiye mbibabwira, ku bantu bamaze gukora subscribe, like, comment, cyangwa se sabone, commentiyal ndetse n'ibindi, Imana ibahereza umugisha. Tugiye gutangira rero tubabwira, ariko mbere byose reka tubanze dusenga Imana. Imana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kuko uri umugaba mwiza, uri ingabo idukingira ku manywa na nijoro, uri igitangaza kidutangaza mu gihe kitari cyo gutangara, mu gihe cyo kurira ukatubera icyomoro, Uwiteka ukaduhoza amarira.
turagushimiye cyane. Uyu munsi tugiye kuganira n'ubwoko bwawe waduhaye kugira ngo tuganire ku bw'ijambo ryiza waduhaye ndetse kandi n'ubuhanuzi bukomeye waduhaye nk'itorero ryawe ko ugiye kongera kurigarukaho kandi abantu bakagira ihumure. Turabigushimiye kandi ndetse kandi ko ugiye kuruhura abababaye, abakomerekejwe. N'ukuri twese hamwe reka tubyumve kandi tunezerwe mu izina ry'Yesu Kristo. Igihugu cy'u Rwanda turi imbere yawe Uwiteka nk'uko watubwiye. Reka rero dutege amatwi ibyo waduhaye kandi nanjye ugiye kubivuga. Ndagusabye kugira ngo unyambike imbaraga nyinshi cyane kugira ngo nkomere kandi nanjye ubwanjye ungenderere kugira ngo ntungane mu batungana kandi Uwiteka Nyiringabo nuzure mu bagomba kuzuzwa nshyike cyangwa se njye ku rugero rushyitse nk'uko n'abandi babigombwa. Turagushimire ko ubana natwe ukadushyigikira mu izina ry'Yesu Kristo, amen. Tugiye gutangira ubutumwa rero bwacu. Niba uri hafi, egera hafi, duhereze komenti yawe kugira ngo tumenye neza cyane ko wabyumvise kandi ukabigeza ku bandi. Uyu munsi rero itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatandatu 2024, Irankunda Theogene nari ndyamye nijoro Imana yongera gukingura ikirere. Muzi ko Imana igikingura ikirere kenshi ikanyereka kuko itorero ry'u Rwanda, itorero ry'isi yose, itorero rya Kristo yameneye amaraso ndarikunda cyane kuko Yesu yampaye ububasha ndetse n'ubutwari bwo kuriba hafi nkarisengera. Nigeze mbabwira ubutumwa bw'uburyo Imana yampaye akabido ngo manuke njye kuvoma amazi abana b'Imana bagomba kunywa. Icyo gihe cyari igihe Imana yanyerekaga ko nzagera muri iki gihe nyine nkabwiriza ubwoko bw'Imana. Ubwo Satani yatangiraga agenda nkoresha amacengo anjyana hirya no hino kugira ngo ntagera ku marobine abana b'Imana bavomeraho cyangwa se banyweraho, agenda nkatisha ariko nza guhabwa imbaraga. Inzira zose Satani yari yafunze Imana impereza sapoti ya Mwuka Wera ntajya nguruka ndangagera kuri ya mariba. Nababwiye ko nasanze Satani ari kugira ngo ayogereho. Irya mbere ryarafunzwe, irya kabiri rirafungwa, irya gatatu rirafungwa, ngeze ku rindi ari ryo rya nyuma mbasha gusanga Satani ari mu ishusho y'umugore agiye kogera kuri ryo amaze kwambura ubusa. Nababwiye uburyo kinahawe umusumari muremure wa sendi nka 30 zirenga nkumukubita mu gatuza, ariko uburyo nawo mukubise mu gatuza butandukanye n'ubwo wakumva nkubwiye kuko ubundi uyu munsi ngiye kugusobanura neza. Uyu musumari wari umusumari muremure cyane kuriya ubutera mu giti niko nanjye nawuteye. Ntugira ngo nawo mukubise nk'inkoni, no, nawo mukubise nk'ubutera mu giti. Ubundi narabanje mbona mukubise jido agwa hasi agaramye. Amaze kugwa hasi agaramye, marayika mbona mpaye wa musumari muremure cyane usongoye, ndangije ngumutera mu gatuza uramanuka ufatana n'ubutaka, nawe ubwe afatana n'ubutaka nk'uko utera umusumari igiti kigafatana n'ikindi. Ndangije mukubita ikiganza munsi y'umukondo. Izo ni imbaraga rero Imana yari iri kunyereka ko izampereza muri iki gihe. Nkuko nabitangiye mbibabwira ko iki gicaniro ntabwo ari igicaniro cyo kubyinagira umurimo w'Imana, ahubwo ni igicaniro cyo kuzahura plutôt kugira ngo ibyari bizarazimye byongere kandi byake. Mu by'ukuri rero Imana yashimye ko inyuramwo. Niwumva ufite umutima wo kunshyigikira uzanshyigikire kugira ngo dufatikanye iki gicaniro cy'Ibanga TV kigira aho kigera ndetse naho kigeza abagikurikirana ndetse n'abandi bazagikurikirana mu gihe kizaza. Iyi tariki rero nk'uko natangiye mbibabwira, iri joro ijuru ryakingutse. Ngiye kubona mbona abapastori bariho uyu munsi ubwabo bararambiwe, ibintu birabacanga birabavanga, babona bararambiwe, ariko n'Imana ubwayo yamanutse. Imana yamanutse ibatera kubivuruga, irabivuruga kuko ibyo bakoraga nta hantu byari bihuriye n'iby'Imana ishaka. Babona birabacanga, ibyo bashaka gukora bakabona ntabwo ari byo bikenewe, baravuga ngo none turananiwe. Imana yongera gufata abapastori ba mbere bativanze nabo, kandi abantu bayoboye amatorero muri ADPR. Imana yambwiye ngo igiye kongera kubasubiza ku murimo, mwitegure mwambare
mwambare umwambaro w'umurimo, mwambare intwaro zikomeye, igihe cyo kugira ngo musubire ku murimo kirageze. Imana yambwiye ngo nimukomere kandi mushikame, iki nicyo gihe cyo kugira ngo mwongere muhaguruke, mubwirize itorero, mubwirize inkuru nziza. Imana irambwira ngo ibahaye gukorera hamwe kandi mugire ubumwe bwa kivandimwe. Irambwira ngo abandi nabo bagendanye namwe bakivanga, bakambara imyambaro yo kwirabura, abo ngabo bagiye guhanwa, bagiye kubona ibyo bakoreye. Ariko mwe mwihanganye, haleluya, mwebwe mwihanganye, Imana igiye gukorana namwe bikomeye. Imana igiye kubashigikira, Imana igiye kubambika imbaraga, mugiye kongera kwicara ku ntebe y'umurimo. Imana yambwiye ngo muri abagaragu bayo, ntabwo yabareka. Mwarasenze, mwasengeye itorero, Imana igiye kongera kubasubiza mu mwanya wayo. Ngo ntabwo yareka ngo intama zikomeze gupfapfana, niko Imana yambwiye. Ntabwo nza kubinyura ku ruhande, ntacyo zamarira kuba ntanyura ibintu ku ruhande ngo ahari hatagira abantu banyumva. Kuko ubundi hari abantu bari mu murimo ari Imana yabashyizemo, abo ngabo barawukora neza, nta nubwo bazava mu myanya yabo. Ariko hari n'abantu bagiyemo bashyizwemo n'abantu nyine, abo ngabo rero bararengana, ntabwo bazi icyo bakora kuko babaye nk'ababasunitse. So Imana yambwiye ko ije kubisobanura. Ntimutinde, ntimutinye, cyangwa se ngo murire muhogore. Imana mwasenze ngo yarabumvise, kandi ibyo muri kubona by'amayoberane namwe byabagoye, Imana ije kuza kubihindura ibyiza. Imana ibahereza umugisha. Message rero ikimara kuyimpa, nayibaje none message nyitange. Irambwira ngo yitange kuko birasohoye vuba cyane. Uwiteka araje, agiye kuza gutanga ingororano, agiye kuza guhemba, agiye kuza ndetse no guhana. Ariko by'umwihariko abantu bari mu murimo w'Imana bahagaze neza, umuyaga ugatambuka ntibahungabane, bakaguma mu buntu bwayo. Imana yambwiye ko ije kugira gute, kongera kubigenza neza. Uwiteka abampera umugisha. Message ya kabiri ni message y'abakristo. Imana yambwiye ngo hari abakristo barwanya urugamba, hari abakristo bamaze iminsi barira bafite agahinda, hari abakristo barenganirijwe uko bari, barenganijwe bazira uko bari. Hari abakristo Satani yagendereye. Mu kubagenderera wakwibaza ngo yabagendereye gute? Imana yanyeretse abantu b'ibyiciro bitandukanye. Imana irambwira ngo hari abantu bajya bashinjwa ibyaha batarabikoze, hari n'abandi bashinjwa ibyaha baretse batagikora, kandi uyu munsi wa none bakaba bakibibashyiramo. Ariko Imana yambwiye ngo ije gucaho akarongo, icyo wakoze waragikoze, byararangiye. Imana yamaze kubona ko hari igihe bakubariramo utakirimo. Ubundi Imana ikimara kukugira musha, utangira ubuzima busha, ntabwo usubira mu buzima bwa mbere. Abantu bakubarira mu busambanyi, Imana iri kukubonamo umusare ugomba gutwara cyangwa se kuvugama ubwato kugira ngo wambutse abantu bakakubonamo ubwo busambanyi. Icyaha wakoze kera utaravuka bundi bushaje, cyangwa se utaravuka ubwa kabiri, bagakomeza bakakikubariramo. Ariko Imana irambwira ngo humura, we mutima urira uze kwa Yesu, amakuba yawe yamubwire. Abandi basigajwe cyane n'uburozi bw'abandi bantu. Imana yambwiye ngo ije kuboherereza Gideyoni na Dawidi.
kugira ngo babarwanirire intambara kandi muzatsinda. Izo ni mesaje z'Imana. Ntimutinye, ntimuve mu mwanya murimwo, mugiye guhembwa kuko mwihanganiye urugamba. Hari amagambo rero Imana yampaye ari mu Ngoma za mbere, ni ibice 18 uhereye ku murongo waho w'10, havuze ngo turageza kuri 14. Dusome mu izina rya Yesu. Atuma umwana we Hadoramu ku mwami Dawidi kumuramutsa no kumuha impundu. Dusubiremo. Atuma umwana we kuri Hadoramu ku mwami Dawidi kumuramutsa no kumuha impundu z'uko yarwanye na Hadalezeri akamunesha, kuko Hadalezeri yajyaga arwana na Towu, yego, yajyaga arwana na Towu, kandi Hadoramu yari azanye ibintu by'izahabu n'ifeza n'imiringa by'amoko yose. Dawidi iki gihe yari agiye gushimirwa. Imana yambwiye ko ije kubashimira ku myitwarire myiza abavuye mu myanya y'itorero bahagurukijwe mu myanya. Intebe zanyu ntimwazivuyeho kuko nta bandi baziriho. Ntabwo mwazivuyeho, nta bandi baziriho, nta bazicayeho. Abo mureba ntabwo bazicayeho, intebe zanyu ziracyahari. Ahubwo ngo mwoherejwe mu ishyamba kurwana intambara kugira ngo mubashe kugira gute? Gutsinda Satani. Kuko mwabashije kurwana rero, uyu mugabo mwanesheje ngo ni Hadalezeri. Dawidi niwe yanesheje. Namwe hari umugabo mwanesheje uri mu imbaraga z'ubutware bw'umwijima. Mwamunesheje ubwo mutavuye mu masezerano. Mwamunesheje mu gihe mwakomeje kumenya ko muri abashumba b'itorero rya ADEPR. Mwamunesheje mu gihe mutigeze muva mu bupasitori bwanyu. Ntimukore ibyaha byangwa n'amaso y'Uwiteka, mukaguma mu myanya yanyu. Ubwo aho niho mwakomeje kwicara ku ntebe zanyu. Mwakomeje kwitwara bya gipasitori, mwakomeje kwitwara bya gishumba. Mwarigishije aho muri. Aba bantu Imana yagiye ibanyereka, hari nabo yagiye inyereka amazina. Imana ije kugira gute? Yahagurukije umuntu rero ngo aze ashimire Dawidi, amuvugirize impundu. Kandi ngo ntiyaje gutyo gusa, yaje afite ibintu by'izahabu, yaje afite amaturo, yaje afite ibintu byinshi byiza cyane, nk'umuntu uje kugira gute? Gutura indwanyi ikomeye ariyo Dawidi. Imana ibahereza umugisha. Natwe rero uyu munsi iri jambo ry'Imana yampaye. Mwebwe mw'abapasitori mwe, abavuga butumwa, mwihanganye, abateshwa agaciro, Imana yambwiye ngo Uwiteka aje kubahemba kandi arabazanira iby'igiciro cyinshi. Ndetse n'aba bakristo Imana yatumyeho bababajwe mu buryo butandukanye. Imana ije kubagura, Imana ije kubahindura, Imana ije kubakiza, Imana ije kubaha umugisha, Imana ije kubahesha ijambo aho mutari murifite. Indi mesaje ya gatatu rero nababwiye ni mesaje y'igihugu. Ndagira ngo sheya ibe nyinshi kuri ubu butumwa. Abahanuzi benshi barimo barahanura intambara muri uku kwezi kwa gatandatu kwa karindwi, ariko njya mbabara cyane iyo babonye amatora ageze batangira guhanura intambara. Umwaka ushize hari umuntu wigeze unsanga arambwira ngo
mu kwezi kwa 11 n'ukwa 12 ngo ntabwo ngo abanyeshuri ngo baje kudusezera mu kwa 9 ngo ntabwo bazasubira ku ishuri, ngo hari ibintu bigiye ndamubaza ariko uri umukozi w'Imana sibyo, none iyi Mana ishaka kwica abantu mu Rwanda kugira ngo mwebwe abahanuzi n'abandi bavuga butumwe mutabarwe cyangwa dutabarwe, ntabwo ishoboye, ifite imbaraga zo kuba yadusubiza abandi bantu badapfuye? Ko numva ngiye kuba mu matongo y'abantu ngiye ntabishaka. Arangije ngo yababariye kenshi ngo ntabwo izongera kubabarira. Tabara rero ko Imana yatumye Yona Nineve akagenda yishimiye ko hagiye kurimbuka, ko hatarimbutse. Hari impamvu Imana ituma ku bantu. Imana yambwiye ngo mbwire abanyarwanda n'abanyarwandakazi ntimwite ko abahanuzi bavuze ari benshi kandi bavuze byinshi, ahubwo mwite kuki Imana ituma abo bahanuzi. Ni igiki? Niba bavuga ngo intambara igiye kuba, abantu bazapfa, hagiye kumeneka amaraso, mwite ku gituma ayo maraso yameneka. Ni icyo cyonyine. Ntabwo Imana ireba ubwinshi bw'abantu bavuze, ntireba ubwinshi bw'amagambo yavuzwe, ahubwo ireba ibyo bavuze babivuze gute. Nimuhaguruke muze twegere Imana dusenge. Imana imaze gutuma Yona ageze i Nineve, yabwirije abantu, amaze kubabwiriza barakizwa. Imana kubera umutima we yari yamaze kuwureba uburyo kiwishimiye ko abantu bagiye gupfa, ivusha izuba ryinshi. Ngira ngo aya mateka murayazi. Ubundi uruyuzi ruramira, rumaze kumera ihita irwubaka ruhinduka inzu Yona abamo. Amaze kwihisha muri rwa ruyuzi, Imana yongera ikora igitangaza. Rwa ruyuzi izamura agakoko bita inanda mu mizi, kararukata ruruma. Rumaze kuma Yona agira agahinda, arababara. Amaze kubabara atakira Imana, aravuga ngo niki kiba. Haleluya. Ariko Imana yamusubije ngo iki? Yaramubwiye ngo none Yona, kubabajwe n'uruyuzi utateye, rwameze umunsi umwe, ntabwo uzi warumejeje sibyo? Rwameze umunsi umwe, rwubaka inzu umunsi umwe, runumye umunsi umwe. Ese kuki ubabajwe n'icyo ngicyo ukababazwa n'uruzi utateye? Nge nzabuzwa n'iki kubabazwa n'ubwoko bwanjye naremye? Imana ntabwo yishimira ko abantu bapfa mu gihugu cy'u Rwanda, ahubwo irishimira ko abantu bakira. Abantu ntimwite rero ko abantu bari kuvuga intambara, ahubwo mwite icyatumye iyo ntambara iba, muba ari cyo mwitaho. Imana ishaka ko abantu bakizwa. Abantu bari kwanga kuvuga gukizwa, ahubwo bagasunika cyane ubuhanuzi bwo gupfa. Karabaye koko. Ubundi umubiri uzapfa, ubundi se ntituzapfa? Niko abantu barababwira ngo murapfa, ubundi ntimuzapfa. Dukurikirane urupfu ruri inyuma y'urupfu rw'umubiri. Ubundi urupfu ruri inyuma y'urupfu rw'umubiri nirwo ruteye ubwoba. Ntabwo igiteye ubwoba ari uko abantu bapfa ku rupfu rw'umubiri, kuko umukiranutsi azapfa n'umunyabyaha azapfa. Ahubwo hari urundi rupfu rubi rwa nyuma y'urupfu rwa bose. Hari urundi rupfu rwateganyirijwe icyiciro kimwe, mu gihe tuzaba tumaze gusohoka mu rupfu rwateganyirijwe ibyiciro bibiri. Urupfu rw'abakiranutsi n'abanyabyaha nirumara kuvaho, tumenye neza cyane ko hazabaho urundi rupfu rw'abanyabyaha gusa. Uru ni rw'abantu bakwiriye kubwira abantu. Niho kubwira abantu ngo intambara irabaye, ngo igiye kuba mu gihugu cy'u Rwanda kuko babonye amatora agiye kuba. Ibi ntacyo bivuze. Abantu bapfana nta n'intambara yabaye, ahubwo urupfu rubi. Kuko uru rupfu, abe umunyepolitiki azarupfa, abe umuntu udakina politiki azarupfa. Ariko nyuma y'uko uru rupfu rwa rusange rurangiye, eske witeguye ute kuzapfa urupfu rwa kabiri cyangwa se kuzarukira?
imana iri gutuma ku bantu, imana ituma Yona Nineve ntabwo yamutumaga ngo abwire abantu bahunga urupfu rwa mbere, yababwiraga bahunga urupfu rwa kabiri. Ni gute aba bigisha, aba bahanuzi bari guhanura urupfu muri iki gihugu cy'u Rwanda batari kutubwira urupfu rwa kabiri, bakatubwira urupfu rwa mbere, kandi urwo rwa mbere ari amarembo twese tugomba kuzanyuramo? Ninde muntu ushobora kuzana ubutumwa butubwiriza ko tutazapfura urupfu rwa mbere? Uwo niwe twagana. Ariko niba bidashoboka, ni urupfu rwa kabiri Imana iduha. Narababwiye ngo iki gicaniro ni icyo kuzura umurimo w'Imana. Ababwiriza butumwa, abapasitori ndetse n'abashumba n'abandi, nimubwiriza abantu urupfu, bahunga urupfu rwa kabiri. Ntabwo urupfu rwa mbere ruteye ubwoba, no, ntabwo urupfu rwa mbere ruteye ubwoba. Urupfu rwa kabiri nirwo ruteye ubwoba, nirwo ruteye agahinda. Abantu bazapfa, ndetse bikabije. Mu by'ukuri rero, nk'uko tubibabwira buri munsi, hari umuririmbyi waririmbye ngo ejo ni heza, Imana iraje ibihindure. Undi nawe, hari umusaza nkunda ku itorero iwacu wajya kuririmba ngo iyi saha ni iya nyuma y'ububyutse, niba utaje urasigaye turagiye. Iyi saha ni iya nyuma y'ububyutse, niba utaje urasigaye turagiye we. Iyi saha ni iya nyuma y'ububyutse, niba utaje urasigaye turagiye. Ayiwe, iyi saha ni iya nyuma y'ububyutse, niba utaje urasigaye turagiye we. Iyi saha ni iya nyuma y'ububyutse, niba utaje urasigaye turagiye we. Ntabwo abantu bashobora kuza kubabwira iby'urupfu rwa kabiri, kandi urupfu rwa kabiri rugira kondisiyo mu myigishirize. Haleluya. Urupfu rwa kabiri ntabwo rurimo gusiganirwa amafaranga. Iyo wigisha ku rupfu rwa kabiri ntabwo urwanira icyubahiro. Iyo wigisha ku rupfu rwa kabiri uganwa na bake. Iyo wigisha ku rupfu rwa kabiri nta nubwo upfa gushyigikirwa. Niyo mpamvu abantu benshi ntabwo babyigishaho, ahubwo bari kureba inkuru zitwika. Abantu bari gushaka gutwika. Birababaje kubona umuhanuzi, umupasitori, umuvugabutumwa ajya kubwiriza, akabwiriza gutwika kugira ngo atwike. Ariko ndababwiza ukuri, Imana igiye gukora ibikomeye, kandi ibintu bikomeye igiye gukora n'igihugu kirimo mu bizakoresha. Igihugu kirimo mu bizakoresha kugira ngo ibintu biringanire. Aba bashumba bagiye gusubizwa mu myanya yabo nibo bagiye gutunganya ibintu. Imana niba igiye gukoresha kugira ngo bavangure urukungu ndetse n'amasaka, nibo bagiye kongera gukoresha ibiterane bitarimo inyungu nk'uko iki gihe bimeze. Nibo bagiye gusanganiza imitima ya benshi, kuko niko Imana yambwiye. Imana yavuze ngo we mutima urira uririra itorero, Uwiteka aragusuje. Iby'isi bifite igihe cyabyo. Niba tugeze mu murimo w'Imana, nimuze tubwirize ubwoko bw'Imana gukiranuka. Niba turi mu kazi ka minsi yose, nabwo kandi tugakore tugashyizeho umwete, ariko tureke gufata bizinesi zo hanze ngo tuzivange n'umurimo. Nimukomeza kuvanga bizinesi n'umurimo, ibintu biraza kubabana ibindi. Ariko Uwiteka aje gusubiza mu myanya abari barayikuwemo. Kandi reka mbabwire, mbibiri ibanga, narababwiye ngo Imana ije kurimbura ibigirwamana mu itorero. Niza kubirimbura
izakoresha igihugu. Abantu bajya basakuza ngo igihugu cyabujije abantu gusenga, ngo cyafunze ubutayu. Hari impamvu. Imana ikoresha inzego zose. Iyo uri kuvuga rero ngo igihugu ngo abantu bagiye gupfa, ahubwo rwose Imana iraguseka, sibyo? Hari abazapfa se bishwe n'imyitwarire yabo mibi, ntabwo bazicwa n'igihugu, ntibazicwa n'iki, imyitwarire mibi. Turabyumvikana. Imana niyo yimika, ikura abami ku ngoma, ikimika abandi. Abami ba mbere rero igiye gukura ku ngoma ni abari mu gihe kitari icyabo, baticaye ku ntebe zabo. Mubyumve, mwongere mubyumve. Kandi nabo bararengana, bari bazi ko ari akazi nk'akandi kose. Ntibaze kunyumva nabi, bari bazi ko ari akazi nk'akandi kose, ariko ntabwo Yesu yaravuze ngo mbese birashoboka ko impumyi yarandata iyindi mpumyi, zombi zagwa mu rwobo? Ese impumyi yo yarandata ubona? Ntabwo bishoboka. Uyu murimo w'Imana rero bisaba ngo ube ufite amaso. Iyo udafite amaso ntabwo ushobora. Imana rero ishaka ko tujya mu myanya dukwiye kuba tujyamo. Reka tuze dusoze tubashimira uburyo ki mwabanye natwe, uburyo ki mudukurikirana, uburyo ki kandi murushaho kudutera inkunga kugira ngo umurimo w'Imana uzamuke ugere kuri benshi. N'undi wese wabitekereza, wabitegura, wakumva byishimiye, ni ukuri mikaze. Uwifuza kutuvugisha nawe, kontakiti zacu ziragaragara kuri sikirini, twazibabwira, cyangwa se kandi mwajya hasi kuri titire ziba ziriho, ntacyo bitwaye. Ugiye kuri titire wazibona, ntabwo ari ngombwa ko tuzivuga, kuri titire ziba ziriho. Reka rero dusoze ubutumwa bwacu nk'uko Imana yabuduhaye kuri tariki ya 18 z'ukwezi kwa gatandatu 2024, ariko mbwira abantu ngo Uwiteka aje kubagarukaho, hari ibyo aje kwegezayo ku buzima bwanyu. Iri jambo rero murisome, ni ijambo rireba abari barakuwe mu myanya ariko barwanya intambara. Imana ije kubashimira, ndetse n'abakristo nabo barwanya intambara. Hari abarozwe, hari abashinjwa ibyaha baretse, hari ndetse kandi n'abitwa donc n'ibyiciro bitandukanye, n'abitwa ko bamaze kwijandika kandi batarijanditse. Hari abantu Satani ashyiraho igitutsi akavuga ngo bakoze ibi, ntacyo bakoze kugira ngo abanduze, ariko Imana ije kubagosora kugira ngo igaragaze ukuri kujye ahagaragara. Murakoze cyane rero, reka dushimira Imana dusenga nk'uko gahunda zacu tuzitangira n'isengesho, tubari nuko kandi tuzisoresha isengesho. Mana, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye. Habwa icyubahiro ku bw'itorero ryawe, habwa icyubahiro ku bw'abanyarwanda, habwa icyubahiro ku bw'abanyamahanga badukurikirana, abarenganyijwe mu izina rya Yesu Kristo uzubarenganure, abafite uburwayi bukomeye nabo uzubakize mu izina rya Yesu. Kandi uburwayi bwa mbere reka bube ubwo gukizwa ibyaha, uburwayi bwa kabiri bwo gukizwa imibiri, ndetse kandi bahabwe n'amana iva mu ijuru, aribwo bugingo buhoraho bw'iteka ryose. Ndagushimiye ko wabanye natwe kandi ugatanyira natwe, ugasosanya natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen.